Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si turabakunda cyane mwese bubana natwe ku Kwizera Yesu TV ndakarutse ndi Clement Bagemahe twagize umugisha wo kugira ngo tubane n'umushumba n'umuvugizi wa International Pentecostal Church hanyuma akaba na regionale w'itorero muri aka gace muri Rubavu ariko ibyo bari itorero rya Lake Kivu ariko aha ni mbuga ngari Ararati ya gati Ararati yego mbuga ngari Ararati niko hano aha honyine ni itorero rya mbuga ngari Ararati Aranati urakoze cyane mushumba tujye kuganira nawe ku kiganiro twifuje ko watugezaho kijyanye no gukora umurimo w'Imana gukora umurimo w'Imana ni iki ni ibiki byoroha mu gukora umurimo w'Imana ni ibiki bivunanye mu gukora umurimo w'Imana ikintu cyoroha gukora umurimo w'Imana nta kintu kiryoshye nko kuvuga ubutumwa ni insinzi ya mbere y'ubuzima bwa mwuka ni ikintu cyiza cyane ariko nanone nta kintu kigora nko kuvuga ubutumwa utagira mwuka wera biravunye ongere ngo biravunye ni nko gusega umuntu amavuta atakarabye kubera iki kubera ko uvuga ubundi icyo bita gukora umurimo w'Imana nivuga butumwa ivuga butumwa rero urumvane ni nk'umumotsa ubuvuga ubutumwa watumwe iyo utatumwe rero uvuga ibyawe bikaguhinduka bikubera bibi kuko utangira kuvanga vanga ko nta message Imana ifite message ku muntu kuko itari hano ica mu bakozi bayo ijyana message kandi iyo message niyo gukiza iyo rero udafite message ituruka ku wagutumye ntavuga butumwa ntago gukora uba wikorera ntago gukorera Imana hanyuma mushumba Bishop Ruzagiriza kwa dukurikiye banze ubibwire Ruzagiriza Boniface nkaba ndi umushumba wa International Pentecostal Holiness nkaba muhira ari hano nicaye hano Rubavu ku itoro rya Ararati mboga ngari akaba ariho umuryango wanjye uri ariko nkuko nabibabwiye kare icyicaro kiri Kigali ase ni Kigali hagana Kabeza urakoze cyane iki kiganza cyo kuganira ntabwo kirafata umwanya munini ariko nicyo nicyo umurimo w'Imana kuri wowe kubaka umurimo w'Imana no kuvuga ijambo ry'Imana birajyana kubaka umurimo w'Imana icyambere hahera kuvuga ubutumwa ariko kubaka abantu bakaza bamara kuza bakubaka ubwami bw'Imana yego bakubaka ubwami bw'Imana si ubwacu ubw'Imana ariko tububarizwamo kuri wowe wubatse umurimo w'Imana gute muri wowe wubatse umurimo w'Imana icyambere habanje kubakeka jyewe namara kuba jyewe uri bivuga butumwa imirimo yanjye imitekerereze yanjye imirebere yanjye kuko ndi intumwa ya Kristo Kristo yo guhaye message nta wikoma imbere uranze uri gitifu hano narebye ute aho nasengeraga byare rukoze soni kubera ko niho nari ngitangira ariko uyu munsi urebye wasanga atari ko natangiye nk'igitifu hano yego rero naramanje ngemenya Yesu arampamagara amaze kumpamagara arampindura amaze kumpindura antegeka kuba intumwa nkajya kuvuga ubutumwa nkazana abantu kuri Kristo nk'abanyaga umwijima none nkabazana mu mucyo mucyo ni wowe wa munyarwanda muzima nubwo benshi batabibona gutyo nubona umuntu ari umukristo akora ibidatunganye ntabwo yubaka ubwami bw'Imana ahubwo bawusenye cyakora arabwitirirwa ariko ntakora ibyabo rero kubaka ubwami bw'Imana ariwo murimo w'Imana icyambere ni ijambo uyu mukristo adafite ijambo ntashobora kuzubaka ubwami bw'Imana hanyuma kubaka umurimo w'Imana
ubona abantu benshi afite ibibazo mu gushinga amatora n'amadini abandi amadini amatora amwe ya Kristo usanga amari mu induru bira bintu mbabona bimeze gutyo byose ari ku babubaka iki isi igizwe n'abantu babiri ubundi mihamagaro ni ine hari umuntu wahamagawe n'Imana hari umuntu wahamagawe na bene wawe yego hari umuntu wihamagaye hari no wahamagawe na shitani Stana irahamagara. Na irahamagara. Izi kuvuga? Ya. Iravuga kubi. Abageza ivugira wakwiruka. Ariko ikorera mu bantu yateguye. None hari imihamagaro nibasanga wambaye nk'ubu umuntu naze wabagasanga bagemaye mbonyo wakuye mikoti. Agasanga wambaye ikoti. Azavuga ati nange ngiye gukora nk'abagemaye. Ahamagawe na rya kote n'ijya gashaka. Yego. Iyo mpamvu mu matoro habamo indwara. Okay. Ngiye gukora, ngiye gukora. None se kuzi ubu ngubu zaho natangiriye. Ninde wari kuza muri biriya se? Ntawe. Ntawe. Yabonaga nta kirimo. Nta biryo. Nta koti. Nta buzima. Nta maturo. Nta maturo. Mbese nta kirimo. Aya maturo arimo mushumba nuko ari make. Ni make. Yari make. Ariko yarari mu. Noneho rero nk'ubu. Yego. Nk'ubu ngiriye neza ukamaka modo. Nkaguye modo. Nkaguye modo. Nkaguye modo. Wareba. Ukuri ku Imana. Wareba abantu bazareba ati natwe turagiye. Ngo Boniface abonye imodoka. Natwe turaje tugire dute? Tuyibone. Intambara ihera aho rero. Ngiki kibazo. Ni ya mihamagaro itatu yose irapfuye umwe ni umuzi. Okay. Urakoze cyane. Hanyuma none se ibyiza byo kubaka umurimo w'Imana. Ni afate. Ibi bibyo kubaka umurimo byo afate kubaka umurimo w'Imana biroroha cyangwa biraremera birakomeye kubaka ubwami bw'Imana birakomeye kuko ubuhanganye n'imbaraga z'umwijima ubuhanganye n'imbaraga z'umwijima birakomeye sicyo nakubwiye cy'abaroma se 12 mbere no kwitanga ukaba igitamo nk'abanyamakuru hari aho babica murabizi ariko ntimubivamo kuko ni domaine yawo muhamagara n'umuhamagara natwe rero ni vocation okay hanyuma ni gute umuntu yakwa ku murimo w'Imana ndikubaka abandi nagakize kuko nk'ubu urabona abantu bana birabubatse ko bitabubatse ntibazana yego maze gukizwa maze gukizwa bararebye amagambo mbabwira akabacumita mu mitima baravuga bate ko gukizwa ni ingira kamaro birabubaka rero niyo mpamvu baza bakaza kumva ijambo ry'Imana rikabagirira akamaro n'imiryango yabo usenye ingo ntibibeho indwano ntibibeho kubana n'abadamu babo bikoroha kandi iyo uririmbira Imana hari ibintu bigenda bihinduka mu buzima bwawe abantu babwira iki mu gihe nk'iki ngiki ni iki wababwira ikintu nshingiyeho cyane gikomeye yego ni uko abantu batega amatwi ijambo ry'Imana bakareka kujya ba kuko itorero ryo mu rugo niryo rya mbere none ubu nta torero ryo mu rugo abantu barimo barabipirata bagaca hejuru ugasanga umuntu yirukanye umugore we ejo divorce icyo kintu ni ibinyoma bari kubakira ku binyoma uko kubakira ku binyoma biri gutuma ingo zisenyuka kandi iryo torero ripfuye noneho rero nabwira abantu ko bareka amuru y'ibinyoma urukundo rwareka amuru y'ibinyoma urukundo rw'ibinyoma rw'ibinyoma urabwira abubatse se cyangwa batarubaka urabwira abubatse cyangwa abubatse nabagira inama yuko bashikama ku ijambo kuko nibatabikora batyo nta bugingo buhoraho amuru y'ibinyoma y'ibinyoma nabibwira abasore n'inkumi n'inkumi kuko twegeye twashakaga ntabwo kubaka ingo kwacu yari sex ariko ubu ni sex niyo mpamvu umva ngo barasogongera kera kubaka ingo kwari ugutangiza umuryango ntabwo yari sex ubu rero ni sex kubera iki wari sex ni icyaha kiri gukura cy'ubusambanyi cy'ubusambanyi ngo none bajya kugira gute ngo baragenda ati mbere rero ubwo maze gukurambagiza wamanze kubica mu mutwe nta kujyana uzapfa nabi noneho mpereza tumanze turyamane ngaho ingo ziri gusenyukira rero abo ngabo ntibamarana kabiri bashingiye kuri fondasi ipfuye mujya mubibona ibyo bintu mubibona mutesi ndigisha mu buryo bw'umwuka cyangwa uyo birazwi ntiturabashumba se turabashumba mbere yuko nsezeranye umuntu ndamubaza
ngibi biri numbeshura bakuruya makara ntabwo mwahuye ngo ntabwo mwahuye mwahuye usogongere nasogongere ntabwo asogongere ayayayaya abwira rero icyo so gusogongera ni bibi bibi cyane kuko twe wahuraga na mwira wawe ugacaha gacaha ntumwereke ubwambure mwira wawe ni mushuti wawe ni fiance yego fiance ntumwereke ubwambure uyu munsi rwo bwambure babuhinduye ubusa ari yiyambi ku busaka mwereka ko ari indaye ubusanzwe okay ibyo ari guteza ibibazo mu kutubaka iyo wumva ngo abantu bashatse ngo icyatuma ingozi ngo bareka divorce ntabwo ukusambana ni kugenda wangirika iyo niho divorce ziri kuva ntabwo bakenera kubaka imiryango y'ejo ahubwo barakenera umunezero gusa w'umwanya muto kandi bikica umuryango bikica umuryango abana abana babu abo babyaye babura babarera mbese nuko Yesu agira imbabazi bazahanwa bikomeye reba kubyara umwana akabura kirera kandi afite se cyangwa afite nyina arakoze cyane mushumba kubaka umurimo w'Imana inama natanga kubanyumva mwese soma bibiliya emera ukuri ijambo ry'Imana ni ubuzima ijambo ry'Imana ni amahoro ijambo ry'Imana ni amagara mazima yego umuntu wese uzaba ushingiye ku ijambo ry'Imana niko rufatiro wese ndamutangariza ko umuntu ushingiye ku ijambo ry'Imana wese itangiriro rizamurusha ariko azasoza mu mahoro ndashaje sindabona umukiranutsi aretswe nahuye n'ibibazo nahuye n'intambara ariko kuko Kristo ari umwami yavuze ngo sinzabasiga sinzabahana sinzabatererana nzaba ndi kumwe namwe aho muzajya hose none ndashaje n'umuryango wanjye sindabona umukiranutsi aretswe nitwubakira kuri Kristo tuzagera iyo tujya n'igihugu tucyubake kandi n'abana bacu bazabikoma aba bashumba urabana intambara se bahanganye urabagiriza iyo nama zo kubaka umurimo w'Imana abashumba bahanganye nabagira inama yuko babireka ubu bafite Imana irwanirirwa cyangwa itizwa amaboko ariko Imana yacu ntabwo ari yo gutizwa amaboko niba mu binyakuri bagukuyeho ubwo na Yesu yabyeme kuko natabyeme ntabwo bizashoboka ikindi umukristo asa n'urubingo aho bakohereje hari umeraho ibi amashami menshi arenze kimwe ntaho rero Yesu akagombye kuvuga ngo baranyishe ni nk'umusirikari ku rugamba turi abasirikari tuzahura uko uzitwara nibwo butwari bakagombye kureka kurwana niba hari abandenganije hamagara mu ijuru ko nanjye barandenganije muri iri ngiri ndimo Yesu yaranze ariko si ukuvuga ngo nzabaho mirere nzagera igihe nyura igihe niba rero nyuye igihe mu buryo abantu bakandenganye nose ko bandenganyije Yesu akandara yego ntawe nakubise ntawe nafungishije ntawe nagamba n'abangiriye nabi narababarembagarura mu murimo yego bose bitaye ku byo bakoze kuko nzi yuko umurimo ari uw'Imana bakoze cyane shuti bakunzi turashoje twakoraga iki twavuga bari mu kiganiro cyo kubakwa umurimo w'Imana ingorane zo kubaka umurimo w'Imana ibyiza byo kubaka umurimo w'Imana n'ibibi bigaragaramo iyo ubaka umurimo w'Imana cyangwa kutawubaka neza tubivuzeho kutawubaka neza bibyara ingaruka urakoze cyane kandi zigenda zikagera no ku muryango bigakomeza yego waza muri sengesho kugira ngo abadukurikiye bashire mu isengesho rituma bakubaka umurimo w'Imana neza amen bakoze cyane mana data wa twese muri Matayo ibice birindwi baravuga ngo ubatse ku rutare imivi izatemba umuyaga uwuhe ntizagwa kuko izaba yubatse ku rutare duhe kubaka kuri Kristo duhe kubaka umurimo w'Imana mu rukundo twubaka umurimo w'Imana mu mahoro mu bumwe twubaka umurimo w'Imana dushingiye ku mwuka wera tudashingiye ku bwacu mana urakoze kuko ugiye gusa n'ingo zirara zishye ugiye kubaka ingo zisenyuka urinde abasore bacu urundi rubyiruko gukora amahano ubarinde kwandavura ubarinde mwami kwangiza ejo bitazabagiraho ingaruka ku bana bazabyara ahubwo bamenye ko iby'umuntu abiba ari byo azasarura
mbasaba uyu mugisha gutyo mu izina rikuru rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Turabashimiye mwese ngo abanye natwe Kwizera Yesu TV. Muvugizi wa Holiness wa International Pentecostal Holiness ukabana regionali w'ahantu tugushimiye ku ikaze waduhaye ni no kuba twemere ko tuganira namwe. Turabashimiye cyane. Murakoze. Wagize neza kwitabira kwemera ko Kwizera Yesu TV uganira nayo. Karema Imana go mugisha na mugenzi wawe. Yego. Turayishimye. Yego. Muzadutahiriza abadukunda. Murakoze cyane. Ibihe byiza kuri mwese nyagasani akomeze abarinde. Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.